Ndabasuhuje mwese inshuti z'ibidukikije, mukaba kandi aba mbere mu kurengera urusobe rw'ibinyabuzima. Uyu munsi tugiye kugaruka ku kamaro ko kubyaza umusaruro imyanda ibora ndetse n'itabora. Turifashisha urugero rwiza rw'abatangije iki gikorwa mu karere ka Huye, aho abenshi bakoramo imirimo itandukanye bishimira ko iyi myanda abantu benshi basuzugura yabahaye akazi kandi ikongera n'umusaruro mu mirima yabo bitewe n'ifumbire bakura muri iyi myanda. Mbahaye ikaze mwese, nitwa Manzi Claude. Buri munsi ibyo turya, ibyo tunywa, bimwe na bimwe hari igihe biba bigizwe na bimwe mu bice bituvanamo tukabita. Hari n'igihe kandi usanga n'ibyo dukoresha kugira ngo turye cyangwa se tunywe byose biba biri muri bimwe mu bikoresho tujugunya, byaba ibibora cyangwa se ibitabora. Ariko se ujya utekerezaho ka gacupa ukoresha k'amazi iyo uyamazemo aho kajugunya? Reka dutekereze ko ukajugunya ahabugenewe, ibyo turabigushimiye cyane. Ariko kandi ongera utekereze none kuri bamwe bajugunya amacupa hirya no hino bamaze gukoresha. Utekereza ko aguma hahandi bayajugunye, cyangwa se ko ashobora kujyanwa n'umuyaga cyangwa se umuvu w'amazi? Ariko iyo urebye neza usanga rya cupa n'ubundi rishobora kuguma ku butaka cyangwa se mu mazi, ndavuga mu migezi cyangwa se wenda mu kiyaga. Icyo nshaka kugarukaho ni iki: icya mbere, wakoresheje rya cupa warijugunye hariya ku butaka, ni icupa rya purasitike. Iri cupa ntiribora, bivuze ko rigiye kubangamira ikimera icyo ari cyo cyose risanzeho, yewe nta n'ikindi cyahamera. Ikindi kandi nabwo butaka bushobora kuhatakariza ibibugize kugira ngo bukomeze kumera neza. Iyi ni ingaruka ya mbere. Iya kabiri, rya cupa iyo rijugunywa ahantu rikazagera mu mugezi cyangwa se mu kiyaga, usanga rigira ingaruka mbi kuri buri kinyabuzima cyose kiri muri ayo mazi, yewe rikanduza n'aya mazi. Bivuze ko rya cupa aho ryajugunywe hose usanga ryagira ingaruka mbi ku bidukikije muri rusange. Hirya no hino mu Rwanda cyangwa se no ku isi yose usanga hari ahantu habugenewe hajugunywa imyanda iyo ari yo yose, ugasanga ntibyazwa umusaruro. Nyuma y'igihe runaka ugasanga n'ubundi igize ingaruka mbi ku bidukikije, nyamara abayishyize ahabugenewe aricyo birindaga. Reka dufate urugero ku kimoteri cyo mu karere ka Bugesera ahitwa Sumbure. Ni ifoto yafashwe mu kwezi kwa 9 umwaka wa 2020, aho usanga iki kimoteri bakusanyirizagamo imyanda yose mu karere ka Bugesera byarabangamiraga abahaturiye bitewe n'umunuko uturukamo. Ikindi, hari abana birirwagamo bashakamo ibikoresho byashaje bitandukanye, urugero nk'ibyuma byashaje benshi bazi nk'ingemari. Ariko kandi reka tugaruke ku bidukikije, aho usanga n'ubundi amashashi cyangwa se ibindi bikoresho bya purasitike byose usanga binyanyagiye hirya no hino, byaravuye hahandi babishyize habugenewe. Buriya hari n'ubushakashatsi buvuga ko n'ibiryo cyangwa se imyanda ibora yose usanga yangiza urusobe rw'ibinyabuzima muri rusange. Ibi n'ubundi bizagira ingaruka mbi kuri bya bidukikije ndetse n'urusobe rw'ibinyabuzima nk'uko twabibonye haruguru. Ikindi kandi bizagira ingaruka mbi no kwihindagurika ry'ibihe mu gihe ya myanda ijugunywa hirya no hino idafashwe neza. Akarere ka Huye, nyuma yo gutekereza ku kibazo cy'imyanda n'aho ijugunywa, ubu gafite uruganda rutunganya imyanda yaba ibora cyangwa se itabora, ku buryo ubu uru ruganda ruyibyaza umusaruro ku buryo bushimishije. Uru ruganda rugurisha toni z'ifumbire umunsi ku wundi. Ikindi kandi ugasanga uruganda rwaratanze akazi ku bantu benshi batandukanye. Yego, ni byiza kuba aka karere karatangije umushinga nk'uyu wo kubyaza umusaruro imyanda yaba ibora cyangwa itabora. Gusa icy'ingenzi kirimo nashakaga kukwereka neza ni uko mu gihe habayeho gahunda yo gufata neza imyanda, hakabaho no kuyibyaza umusaruro, ibi byose bikozwe neza hirya no hino mu gihugu cyangwa se no ku isi yose muri rusange, ya politiki yo guhangana n'ihindagurika ry'ikirere twaba tuyigezeho 100%, ndetse kandi ugasanga n'urusobe rw'ibinyabuzima rwiyongereye muri rusange. Ikindi kandi wamaze kubona neza ko iyo hafashwe neza ya myanda yaba ibora cyangwa itabora bitanga akazi, yewe no kongera umusaruro mu bihingwa binyuze mu kubyaza umusaruro ya myanda ijugunywa hirya no hino. Nitwa Manzi Claude, naho ubutaha.